nzabanga ukiranutseho kuko n'umusanzu wari watanze bavandimwe babyeyi miryango bahanzi mukomere kugaragaza ko Denis yari umugabo nuko buri wese mu mpano ye yagomeza kugerageza kubindashyikirwa nkuko yabiharaniraga twi ku izina Jado Bikeresi ibyo zina nkoresha kenshi kuri social media nanjye ndi umukinnyi wa filme nkaba ndi n'umuproducer Denis na kumubura twavuga ko ari ikintu gikomeye cyane nk'inkingi ikomeye cyane yari ifashe sinema nyarwanda gusa kubyakira bamwe na bamwe biragoye ko Denis nkanjye duheruka kuvugana mu cyumweru cyashize turi gupanga gahunda yo kuza kwakitinga muri filme nari yanye fite yitwa Nshuti Maganya ambwira umunsi azaza kwakitingamo uwo munsi yaramamagaye arambwira ngo ameze nabi mu munsi wo kwa kabiri ubwo ni mwiki cyumweru nyine turangije kwa kabiri ni mu gihe twari dufite shuti kuwa mbere ndangije numva ngo yagiye mu bitaro ariko kubera ukuntu yakundaga kuganira kubera ukuntu yakundaga gutera inzenya gusabana n'abantu akabivugwa rimwe na rimwe umuntu akabyemera ariko ikindi gihe umuntu nabyemere kwa kabiri twashutinze adahari kwa gatatu nibwo twagiye kumureba dusanga deja bamaze kumugeza muri swi tutemerewe no kumureba biratubabaza cyane kwa kane twumva ngo yavuye mu mubiri ikibazo gikomeye cyane sinema nyarwanda ibuze umuntu watugiraga inama kuko na filime niyo filime Nshuti Maganya ndimo ndakora niwe wanyigiye proje yayo arambwira ati kuva ari story uzayitangire gutya bizagende gutya uzayigire sere ni ukuvuga ngo niwe yubakiyeho kugeza ubu ngubu gusa nanjye sinabura kuvuga ngo Imana imuhe iruhuko ryiza yari umuntu w'umugabo yari umuntu usabana niwe muntu twese navuga ngo sinema nyarwanda yari yubakiyeho ariko icyama ngo byibura hazaboneke abandi bantu byibura nkawe bakomereza aho yarageze mu bwo buryo yego yes action makoze twimana hameda abenshi banzi izina rya Mazuzu ndi umukinnyi wa filime mu Rwanda nsanze amahoro Denis ngiye kwakira urupfu rwe byangoye kuko yari umuntu ntazi ukuntu nasobanura kuri bye ni umuntu inshuro nyinshi iyo namaraga gukina nka filime nafataga ibyo nakinnye nkabimwereka nkavuga ni sura abona bimeze gute ko ari we mfatiraho urugero urabona nzagera kure nkaho ni umuntu watangaga kuraje cyane akavuga ati sava ndabona ari byiza rwose komerezaho akampa intege njya kumva urupfu rwe rero ntabwo njye nigeze menya ko arwaye nanjye maze igihe kinini ndwaye nari ndi ku Gisenyi naragiye kwivuza sinzi ukuntu nafashe gahunda ndavuga ku wa kane ariko nsubire i Kigali ndi muri bisi nibwo natangiye kumva nka jaride nimba n'abantu bapositinze amafoto ye sinabasha kubyumva nkumva ni nka bya bindi abantu b'abasitari bica mu gihe kitageze kuko hari n'undi musitari wari umaze gupfa mu minsi ishize bamwije atari byo numva simbyakiriye mpita njya kuri Facebook ye ndamwandikira ngo bite numva deja yari yapfuye ariko ni kwa kundi umuntu ameze nk'umusaza atakera inkuru ntiyansubiza nkomeza kubona amaposte njya muri groupe y'abakinnyi yari aho nsanga muri n'ikimbomo inkuru ya mbere nayisomye ku gihe.com ubu natangiye kumva ko Denis bishoboka ko yaba yagiye ariko mu by'ukuri Denis asize icyuho muri sinema asize icyuho kugira ngo tuzabone undi muntu w'intangarugero nka we ukina neza abantu bakamukunda Denis yakinaga abantu bakagira ngo ibyo akina niwe burundu
ko nanje niko namubonaga ntabwo nabonaga ko ari ishusho y'abandi bantu bakiri Denis yari umukinnyi mwiza yari umukinnyi ukunda sinema ushimiraga iterambere ryayo wagiragamo uruhare kwakira urupfu rwa Denis mu bakinnyi ba sinema ni ibintu bizatugora ariko nyine buri Imana yamukunze kuturusha ikindi navuga uretse kuvanga Imana niho bikoresha amazina yanjye ndatanyisezanika Joseline nkaba ndi umumama uba muri sinema ndi producer ndi umukinnyi ndetse ari igihe nyoborana n'amafilime yanjye nkaba rero nubatse mu by'ukuri kuri uyu munsi tuje gushyingura umuvandimwe wacu turamubaye cyane no kubona icyo tuvuga mu kanwa kacu biragoye Denis Nsanzamahoro yari umuntu w'icyitegererezo cyacu nk'umuntu w'inararibonye muri sinema twamwigiyeho byinshi ni umuntu wari seriye cyane ni umuntu wari ufite ijambo wavugaga rwose ukumva ko ibyo avuze bifite ireme kandi byumvikana biratugoye cyane kubyakira kuba yatuvuyemo urupfu rwe ndumva tumaze kumva ko yitabye Imana abantu benshi tusa n'abakangutse mbese rwadukanguye twavuze tuti se uyu muntu ugiye mw'abantu mwe buryo iyo umuntu yitabye Imana mwari muziranye cyangwa ari umuziho ubutwari hari irindi somo uba wakiriye mu buzima hari byinshi byanyigishije nahise numva ngomba kwiyegereza Imana cyane kuko ntazi umunsi n'isaha buriya Denis uyu munsi we yasoje urugendo twe turacyahari turasaba Imana ngo igihe dusigaje tugikoreshe neza kugira ngo tuzagire iherezo ryiza natwe bazatuvuge ibintu byiza ndumva sinzi niba wenda hari ikindi mwambaza nagira ngo nkubaze nk'umwari n'umutegarugori uri muri filimi nyarwanda Denis waramubonye nkawe wavuga ngo kandi n'umwari n'umutegarugori Denis ni iki namwigiraho ku buzima yabayeho mu isi ndetse no ku buzima bwa filimi muri rusange Denis ntabwo nagize ibihe byo kujya nicarana nawe cyane twajyaga duhurira mu bikorwa nk'ibi ngibi by'imikino ariko ku nshuti ze cyane magara zajyaga zigendana nawe basangira nawe batubwiraga ko ari umuntu wagiraga morale yagiraga ibyishimo agatanga icyizere ni umuntu mbese wigishaga gutinyuka no kwigirira icyizere kandi yumvaga ari umuntu ushoboye ikintu namwigiraho ni ukwigirira icyizere nk'umumama nkigirira icyizere mu mirimo asizemo hano kuri iyi si ndakomeje gukina ndetse ndakomeje no kuyobora yewe no gukora izo produits z'amafilime dufite ndashaka kugira ngo mwigireho hari abashimye bamushimye bavuga bati iyo yayoboraga filime abakinnyi wenda nk'umukinnyi agakerererwa iyo amaze gukererwa ngo yahageraga akamureba akahita amugira inama ntamuhita amwereka igitutu gikomeye icyo nakimwigiyeho yoroshyaga ubuzima ngiye kumwigiraho nanjye koroshya ubuzima kwa kundi umuntu atinda nkanjye ndi producer mba nashoye mbavuga nti projet yanjye igomba kwihuta ntagira umuntu yidindiza ngiye kumwigiraho gutuza koroshya ibintu kuko n'ubundi gutinda k'uwo mukinnyi ntabwo bivuze yuko isi ese bintu bikomeye ngiye kumwigiraho kwihangana twese mu buryo butandukanye kare nawe mbwira Minister Olivier message twandikiranye bwa nyuma inywere ubwo kandi tuzagasangira ubutaha rero ntabwo nzi buri wese afite ukuntu yagiye atandukana nawe cyangwa avugana nawe bimeze nk'ibya nyuma ariko Denis yavuzweho ibintu byinshi bitari bimwe abantu bavuga ngo kuko umuntu yamaze kwitaba Imana bagomba kuvuga ibintu byiza yavuzweho ibintu byinshi ntabwo nzi niba twamuvuze dushyikira kuri we umuntu nka Eric Kabera umaze igihe kinini muri sinema ndahamya ko kimwe n'abandi nka we bumva igihombo gikomeye tugeze muri iyi si ya sinema kuko tuzi icyo tutarabona buriya hari ibintu Denis yari atarakora hari amafilimi yari atarakina ntabwo tuzayabona
ariko niko ubuzima bumera. Abigeze bajya mu marushanwa mpuzamahanga, abantu babona ibihembo bakinnye neza. Ntabwo nzi umunyarwanda wakinnye neza akabihemberwa wahagarara mu ruhame akavuga ko yakinnye filime akinjiramo k'umuyobozi wa filime bisaba ku rwego rwa Denis. Denis uruhukire mu mahoro. Igihugu cyacu tugikorera mu buryo butandukanye, buri wese akazana umusanzu we bitewe n'umuhamagaro we n'imbaraga ze n'ubwenge bwe, ariko abakurambere bacu babizingiye mu kintu kimwe gusa, baravuga ngo utabarutse atutira abayujuje. Muvandimwe wacu, ibyo utujuje utabarutse ututira urujuje, uruhukire mu mahoro. Kandi nk'uko byavuzwe, uriya mushinga utararangiye uzawurangiza, kuko imishinga atavuze ntawe uzaturenganya nitutayirangiza, ariko umushinga yari yaramaze kubwira abantu tutawurangije twazaba tugize urubanza. Uruhukire mu mahoro. Njye mbonana na Denis amaso ku maso, nari kumwe na Norbert umushuti we cyane, umuvandimwe wanjye Norbert. Aza ahantu mfite umushinga arashwanyaguza ibintu byose, aravuga ati ibi si byo, ibigomba kuba byo ni ibingibi. Nzabanga ukiranutseho kuko ni umusanzu wari watanze. Bavandimwe, babyeyi, miryango, bahanzi, mukomere. Kugaragaza ko Denis yari umugabo ni uko buri wese mu mpano ye yakomeza kugerageza kuba indashyikirwa nk'uko yabiharaniraga, hanyuma abakiri bato bamwigireho n'abakuru tugomeze gukora ibyiza, tuzaba tumwibuka mu ngiro. Ndabakomeje kandi mukomere. Ntibabasha kubona umwanya, ni benshi. Ntabwo twabashije gukora liste, nagira ngo mbasabe twumve hamwe. Nyuma yaho nibwo turi bwakire umukuru w'umuryango, nawe akatugezaho ijambo, tukaza kwakira nyuma yaho pastor na noneho zo gushyingura. Reka twakire umukuru w'umuryango yigire imbere kugira ngo dukomeze gahunda. Karibu. Kubera ko muri iki ko bimeze, twese turi mu rugendo. Mu by'ukuri banzanye hano kugira ngo ngerageze kuvuga ku buzima bwa Denis, ariko Denis niwe muntu ushobora kuvuga ko uzarangize kumuvuga. Abo twari turi kumwe nimugoroba ababyumvishe, bumvishe ubutumwa butandukanye, bumvishe ibintu bitandukanye yagiye akora, bumvishe imishinga itandukanye yakoraga niyo yari afite, ntabwo twabivuga ngo tubirangize. Niyo mpamvu hano kugira ngo tugerageze kubihina tuvuge bikeya, tugiye kugerageza tuvuge ubuzima ibyo yakoraga, ndetse tugerageze tuvuge no mu minota ye ya nyuma twebwe uko twayibonye. Nsanzamahoro Denis yavutse ku itariki ya 15 z'ukwa gatandatu 1976. Yitaba Imana tariki 5 z'ukwa cyenda 2019 saa 9:30. Ni ukuvuga ngo yatabarutse yujuje imyaka 43. Amashuri n'amahugurwa yakoze yabikoze mu bihugu bitandukanye birimo Rwanda, Uganda na Kenya. Hanyuma rero akazi yakoze Deni yari umuntu ushakisha agiye mu bintu bitandukanye, ariko ibyinshi byari bifite aho bihuriye na media. Deni yabaye umu artiste igihe kinini, abakoranye nabo barabizi, bajyaga bakora ibiraka muri Bralirwa by'ubu artiste byo gushushanya. Deni yabaye umu DJ,
mu bihe bitandukanye abikora mu bihugu bitandukanye mu Rwanda no muri Uganda. Deni yabaye MC, Deni kandi yabaye umunyamakuru kuri Radio Flash. Deni yinjiye mu mwuga wo gukina amafilimi, hanyuma ubu yarageze noneho ku rwego rwo gukora amafilimi ye ku giti cye. Hanyuma ibyamurangwagaho rero Deni harimo kwambara neza, gusetsa. Abantu benshi barabizi ku Deni yanjye agasetsa, ntabwo washoboraga kumwicara imbere uwo guseka. Hada kagusetsa wadaseka, ugaseka ukagera hasi ariko we ntaseka. Ikindi Deni yasabanaga n'abantu, abantu benshi babigarutseho mu buhamya butandukanye bagiye bamuvugaho. Yasabanaga n'abantu b'ingeri zose. Deni ni wa muntu ushobora gusanga afite inshuti ze za kera bamaranye imyaka irenga 30 kandi bakiri inshuti nk'ukuntu kera bakoze bari inshuti. Iyo rero birumvikana ko ari impano idasanzwe ifitwe n'abantu bake kandi twakagombye kuba twakwigiraho. Nk'uko rero nari mbivuze, ntabwo wavuga ubuzima bw'umuntu bwose muri iyo myaka 43 ngo bivugire hano birangire arwaye uko twamubonye, uko byagenze n'uko yabyitwayemo. Deni mu cyumweru gishize amakuru twahawe n'inshuti ze n'uko yakimaze arwaye. Yari arwaye ariko atarembye kuko abari kumwe nawe nyine ko bamubonaga. Yari arwaye ariko akora bamusura, akomeje n'akazi ke ngira ngo hari n'abatubwiye ko no muri weekend bari kumwe ishize. Hanyuma bigeze ku cyumweru nijoro araremba cyane, araremba cyane kugeza ubwo yanagiye no muri koma. Ntabwo byari byoroshye. Yari wenyine, Deni yibanaga hariya Kicukiro wenyine, nta muntu uhari. Byari bikomeye cyane. Hanyuma Deni aza kugezwa kwa muganga. Ageze kwa muganga nibwo twamugezeho. Yabanje kuri polyclinique iba hariya kuri Sainte Famille y'umu docteur witwa Bahati. Bamugejeje abona ararembye cyane, ahita amufata ibizami vuba vuba. Arangije bajya kubisuzuma byihuse, bamushyiramo amaserumu, ariko icyo gihe yari ari muri koma. Hanyuma Dr. Bahati aratubwira ngo Denis afite glisemi cyangwa afite isukari. Ako kanya bahita batangira kumutera za insuline zikurikirana, ariko bamwitaho mu buryo bwihuse. Hanyuma hashize akanya Deni abaragarutse yagaruye ubwenge. Ati ndi hano, nahageze gute, byagenze gute? Ariko uko agenda agarura ubwenge yibuka ko yari yararembeye mu nzu. Arangije aratubwira ati muzi ko narwariye mu nzu, uhamagara bikananira najya mpaguruka ngiye mu bwiherero nkikubita hasi. Ntabwo ibyo ari byo, nanirwa guhamagara. Atangira kutubwira uko byamugendekeye. Ariko uko yabivugaga Deni yari wa wundi, ntabwo yashoboraga kukwerekana gatoya ko hari ikibazo afite cyangwa ko hari ibintu bikomeye, kuko yacishagamo agatera blague agaseka. Aturumva ibyo bintu rwose ntabwo bibaho. Hanyuma Dr. akomeza kumwitaho mu buryo bwose bushoboka. Ariko arangije aratubwira ngo Deni yamaze muri ubwo burwayi amasaha menshi, none byamugizeho izindi ngaruka kandi zitari nziza. Abaganga ntabwo bajya bavuga ibintu byose ngo babirangize, ariko ubwo nibwo tutangiye kumva icyo yavugaga. Ati yamaze muri ubwo burwayi iminota myinshi, none byamugizeho izindi ngaruka zitari nziza. Arangije abwira Deni, kuko yaragendaga akongera akagaruka akajya ubwenge, aramubwira ati rero Deni ugomba kwiyunga n'Imana. Amubwiriza ijambo ry'Imana ko umudogiteri arasenga
arangije aranamusengera arangije aratubwira ngo kubera ko uburwayi bwamugizeho izindi ngaruka zikomeye dushobora kumujyana muri CHK mu bindi bitaro byisumbuyeho kugira ngo bamuhe ubundi buvuzi burenze ubwo ngubu tukaba tuboneyeho gushimira Dr. Bahati rwose yaramwakiriye neza agerageza kumwitaho amukorera ibintu byose bishoboka mu gihe cyabyo twihuse rero tugeze muri CHK urabiza kenshi nubwo ubujyanye ibizami byahavuye abo bifatira ibyabo kugira ngo barebe uko bimeze abifata vuba vuba barebe uko bimeze hanyuma rero muganga kwa kane mu gitondo araza aramureba batangira kumwitaho uko bashoboye kose ariko muganga aratubwira ati ibi bintu uyu muntu yatinze mu burwayi none ubu none afite ikibazo cy'umusonga kandi uri ku rwego rwo hejuru ntabwo byari byoroshye deni yari atangiye kunanirwa guhumeka yarahumeka ukabona arakurura umwuka cyane ariko akanya gato cyane yabashaka kugaruka mwese yahitaga abereka ko nta kibazo ni nayo mpamvu tutigeze tubwira inshuti ngira ngo hari abantu bakorana abantu bari bafitanye gahunda bamuhamagaraga kuri telefoni tukabibona ariko tukavuga tuse telefoni ko atari iyacu wenda araje akire hanyuma abasubize noneho ntabwo tugeze tugira umuntu tubibwira kuko akanya kose yagarukaga yahitaga kwereka ko nta kibazo gihari mu masaha ya nyuma Deni yaratubwiye ngo ndibuka ikintu kimwe yavuze ngo urimo uravuga urimo uravugira kure arangije araseka aturumva ibyo bintu si ibyo bintu ntabwo ntabwo na rimwe yajyaga kwereka ko hari ikibazo cyabaye yari atuje ahantu muri rijansi twari turi twabonye ibintu byahabereye hari abantu bateraga imigeri abandi bakabazirika ariko Deni yari popuze rwose yari atuje asa neza ameze neza ako kanya bamushyiramo imashini nyinshi cyane buriya rero hariya muri rijansi ngo hari ahantu bita mu muhondo naho bita mu mutuku Deni barangije bamuvana mu muhondo bamujyana mu mutuku bamujyanye mu mutuku tubona ko ari ibintu bitoroshye akagenda akagaruka Deni arangije aravuga ngo rero ibyo ngibyo yabibwiye mushiki wanjye aramureba aramubwira ngo wari uzi n'ikindi ati ngiye gukora ubukwe bw'igitangaza aramubwira ati none ufite fiyanse ati ndamufite arongera araseka arongera aragenda agarutse aravuga ati mwari muzi n'ibindi ati munshakire taxi nitahire ibyo byose ni ibyo yavugaga kugira ngo tugerageze kuganira mu minota ya nyuma ku byari bimeze kuko nzi ko ubundi buzima byinshi mubizi rero amaze kugera aho hantu bita ngo ni muri mu cyumba niba ari cy'umutuku niko nakita nubwo tujya tuvuga cyangwa se mu minsi yashize twabonye ko serivisi zitagiye zigenda neza mu bigo bitandukanye ariko ubundi umwe mu bashobora guhamya ko noneho muri CHK hashobora kuba hari ikintu cyakozwe nabonye abaganga benshi baraza bamwuzuraho imashini zitandukanye abakora ibintu bitandukanye bagerageza kumusova no kugarura ubuzima bwe ubona ko kuba ari bize cyane abaganga barenga nk'icumi umwe aca aha bazana ibintu bitandukanye baragerageza ubona bazana imashini hari n'izo bazanaga bateruye bakamwongerera umwuka bakoraga ibintu byihuse cyane bishoboka ariko ntabwo byaje gukunda Deni biranga yitaba Imana saa cyenda n'igice zuzuye yari amaze kwitaba Imana abaganga baratureba baravuga bati biratumeze Deni rero aba aragiye agiye gutyo twese aradutungura mwese murabizi iyo utatekerezaga ibintu ubwo nyine baragiye kariyeri ye igihe byahereye bimuvuna abyubaka aba biba birangiriye aho ngaho kugira ngo rero aza gutwara umwanya mwinshi Deni ni ukuri agiye tukimushaka agiye tukimukunze abenshi barabizi ibintu yabitangiye tumuseka ariko yari afite karakita iri sitorongo cyane ibintu bye akora byari bitangiye kwigaragaza Deni mu 2002 yise ngo ni borudoza yari ajyaga nkunda kumubaza ntari kigeni ibikirimo ati ngeni borudoza
yumvaga afite ibitekerezo bikomeye kandi ibintu yiyemeje azabigeraho ariko ubu ngo Deni ntabwo tukiri kumwe aduteye icyuho mu muryango aduteye icyuho mu nshuti ntabwo byoroshye kubyakira ariko ni inzira ya twebwe igiteye amahirwe kurushaho ni uko yagiye yikiranuye n'Imana Deni rero reka ndekeraho Imana imuhe iruhuko ridashira urakoze yohereje ubutumwa manager mugenzi we aravuga ati manager urabizi ibyanjye na Denis ikintu ngusabye ni kimwe umbwirire Denis ko mukunda muri kumusezera ndabizi arabyumva umubwire ko ibyo yansabye gukora nzabikora urugendo yanyoherejemo muri Amerika ibyo yansabye kugeraho nzabikora kandi nk'ibisanzwe nzaza ngahitira iwe usanzwe ndaza ngahitira iwe aho yimukiye nkabimugezaho nkamuha raporo yose yubatse benshi afasha benshi atumara irungu nzahora mwibuka umumbwire ngo rwanyonga tuzahorana ikivi usize nzagisoza Imana imwakire wenda message yanditse ameze nabi cyane ariko ujya gukaga abizi filime batangiye nawe yarigeze kure yarabaye kubivuga mfite voice zanyoherezaga ariko yavugaga ko aho azahitiriwe ni aha ngaha ko azazana akabimubwira murakoze muri 2010-2011 namenye ko nakoze filme ari uko Denis abazi ibya filme icyo bita soundtrack bitari muri filme na ubona ari ibintu by'ibishusho bigenda n'ibindi bisanzwe Denis adirectinga ayo mashusho yanjye arabikora nibwo namenye ko hari ikintu nakoze Denis arambwira ati yanyitaga Petit Frere wakoze ikintu cyiza ati kandi uzabura kuba ko ikintu wakoze atari icyo gisanzwe muri 2013 habaho icyo bita Rwanda Movie Awards Denis arambwira ati filime yawe izaba iya mbere kugira ngo Denis ko akunda sensa nkayanga ni Denis yabyanyuye byo kumbesha kugira ngo yumvishe ko undi muntu ahatari ariko ibinyoma umwaka arambwira ati humura atabajajiriga barimo ndaba harimo umusaza bita Kennedy ndabona yicaye hano arambwira ati uramusa ni umunyakuri ati we ndabizi neza ko filime yawe igomba gutsinda filime yanjye uko byagenze yabonye award ya People Choice cyari igihembo cya kabiri muri filime zari zihari bitewe n'isoko ukuntu ryari rimeze rya sinema ryaracitse ukora ikintu cyagutwaye amafaranga menshi ukabona amafaranga ntabwo yagaruje bacika intege ni uko byangendekeye ariko Denis buri munsi ndibuka habayeho ubundi ntambara ya Denis nzi muri sinema Denis ava mu kintu bitaga Silver Production ngira ngo abasinema barabizi niyo ntambara yonyine nzi ya Denis ntambara iri positive ituma umuntu wakoraga mu waburi muri sinema atera imbere nibwo havuze izo bita sakabaka ntabwo byabagaho nibwo habonetse abandi bakinnyi benshi n'ubu ngubu bakivuka ariko itandukaniro rya Denis ashaka kwereka no kwibutsa abavandimwe wenda bari muri iyo industry ni ikintu kimwe sinzi niba hari indi ntambara mwabonye mu Denis ijyanye n'amafaranga cyangwa n'inyungu ze bwite ndabaha urugero Denis yari ibintu by'amafederasiyo byabayeho abari muri sinema barabizi bazi intambara yabayemo Denis yaramubwiraga ati Petit Frere ati biriya bintu ati ntabwo ari kuriya bakora sinema ati wowe kora sinema biriya harimo abantu bashaka inyungu zabo bwite
ariko umuntu ushaka gukora ntabwo ari kuri yakora Denis yashaka kuyobora twese twari kumujyinywa kuko niwe umustari twari tuzi abandi bara abo bakoranye bakoze ibintu biri international ariko twari tuzi ibiri lokal abantu bajya kuri YouTube icyo gihe bari bakeye nashaka ngo mbibutse ko tubuze umuntu wakunda iki ibintu agakunda abantu wakunda ibintu ashoboye gukora agakunda abantu agakunda no gutera umurava umuntu wese abona ko ashoboye ikindi mwibukiraho yabonye ko nshitse intege bijyanye na sinema igeze aho nanjye arayihorera ariko sigara nk'umuvandimwe atangira inama imwe twagiye gushyira umuvandimwe Denis arambwira ati numvishe abantu mwajyanye bajya ariko bakajya gushyingura hakabamo abandi batandukiye bakajya kwishima ntabwo ari byo atariko wenda bizi neza kutabikoze Denis rimwe asanga umuryango w'akabari arambwira just umuryango wajyanye n'imyaka ibiri inshuti ze murabizi sinzi niba mwaheruka kubona Denis ajya mu tubari yarambwira ati imyaka ntabwo ari yo kujya mu tubari iyo yabonaga ikintu kitagenda yakubwiraga Denis iyo yashakaga njye ntabwo ndi inyama iyo yatekaga ifi yambwiraga ati katifure ngateze ka kantu duse niyo wajyaga nyibutsa kambwira ati twagiye kurya agafi ni umuntu ugukunda ukuri niba ari inama akaziguha icyo nibutsa abasiriyasite mureke dukunde ibintu nta bindi bintu dukurikiyemo wakoze Ishimo byawe komeza komeza inzira watangiye wicike intege wahisemo neza nyagasani muri kumwe mu buzima bwanjye Ziringire Imana Nimbona ngiye gutsinda Zimana Niyo nyirubu Nihitanga imbaraga Kuko namwe Ibyishimo byawe komeza komeza inzira watangiye wicike intege kwa sogokuru tuvukamo rya kiliziya gatolika ajya mu mwuka wera cyangwa se muri aho mutagatifu bitewe n'uko wizeye aravuga ngo niba uhoraho ari amahoro yawe komeza inzira watangiye Denis uyu ibyo byose mwahoze muvuga nk'ibigwi nk'inararibonye nasanze ari ifitemo amahoro ava ku Uwiteka burya mu buzima bwa muntu buri wese aba afite uko aremye kandi aba afite icyo yaziye kuri iyi si icyo Imana yamuremeye byanze bikunze umugambi w'Imana urashyika mu bigari dufashe ishingiye niba bishoboka ku mirimo yakoreye Abanyarwanda imwakire mu bayo mwongeremo kuba banditsi mukina filime zikaryoha benshi muri hano byitwa Denis n'abuzukuru bacu n'abo tuzabyara bazamenye ko hari Denis wakoze ibyo bintu iyo tuzi igikorwa cyo kwica umunyegiputa wari barabasonze arangije yikinare mu isenga ryayo yandikwa mu gitabo muri 600 barindaga Dawidi ashikura imbura umuntu ariko icyo cyaha muri Kristo niho gicikira imbaraga muri Kristo niho kinanirirwa nihangane dukore butarira uyu Denis yapfuye adashatse ariko kugira ngo agaragarize abantu ko umubiri ushobora kugenda ariko umuntu agasigara agasigara mu murage ndizeye ntashidikanya kuko twese turi aha n'abazumva ibi nimwandike iyo baza kwandika amateka y'aryango
okubana tuzawusubukuri twese kuri kuri we twumve ko turi umuryango we dukora uko dushoboye tuzabashe kugera gute kumuhorana mu bikorwa mu mateka yavuzwe na Sante Denis ntashari yagiraga muri sinema cyangwa simvuze ngo ni marayika ukiri mwisi ufashe igihe mu ntambara ibigwi bye byarimo kutagira ishyari kugufasha uko ashoboye mu bihurimo tugira uwo mutima wo kureba umuntu tudategeje ngo aduhe icyo ashoboye ahubwo tumurebemo icyo ashoboye tukimugezeho ntekereza ko ubwo tuzaba twarabashije gukiranuka kwicara tukagira ibigwi nk'uko mwateye ya filime narayishoje bya bindi narabishoje narabikomeje kiruta ibindi ni uko urari urugendo buri wese agenda nanjye ahubwo icy'ingenzi ikibabaje kurusha ibindi ni ugupfuhara gusekera mwanzi turarokoka uba wari ufite karakteri mbi wamara kumenya ko ari mbi ukayireka uba uyirokotseho haleluya uba uyirokotseho namaze kumenya ko iyo wari ikibazo muri sosiyete ukabimenya ukabisobanukirwa ukihana ugahindukira ubu birokotseho so rero turabaroko kuko batubwiye ko kwiherezo rye yavugaga imana yavugaga agakiza ukwiriye rufatika wazabana no by'iteka iragutwara kavuga ati uyu muntu ashobora kongera agacumura reka mucyure kuko mukunda urukundo umwana w'umuntu rurenze urw'umwana w'umuntu rurenze urw'umuryango ndamutoya Denis turagukunda Denis byiza tuzabikomeza kasomera ijambo usanga ubwiriza 12 umurimyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe iminsi mibi itaraza n'imyaka itaragera ubwo uzaba uvuga uti sinejejwe nabyo izuba n'umucyo n'ukwezi n'inyenyeri bitarijimishwa n'ibicu bitaragaruka imvura ihise n'igihe abarinzi b'inzu bazahinda umushyitsi kandi intwari zikunama n'abasyi bakarorera kuko babaye bake n'abarungurukira mu madirishya bagahuma kandi imiryango yerekeye ku nzira igakingwa n'ijwi ry'umusyi n'ijwi ry'ingasire rigaceceka kandi umuntu akabyutswa n'ubunyoni n'abakobwa baririmba bose bagacishwa bugufi n'ukuri bazatinya ibiri hejuru bafatirwe n'ubwoba mu nzira kandi igiti cy'umuruzi kizarabya n'igizahabu rutarameneka n'ikibindi kitaramenekera isoko n'urukira kwiriba n'umukungugu ugasubira mu butaka uko akamaro byose ni ubusa imana itugirire neza byinshi bitandukanye ntacyo wakora ntacyo wageraho ariko biriya tubwiye ngo gukangurira kugira ngo ukore ibyiza ugifite uburyo ukore ibyiza nawe kibaye umugabo umwe bita Zefaniya ndamukunda ni umuhanuzi ukomeye yaravuze ngo Uwiteka Imana iri muri wowe imbere byose turagushimiye ko uyu munsi wemeye ko uwacu ageraho kuruhukiriza umubiri wavuze ko ubutaka buzasubira mu